uzi ko umuntu ufite irari uramureba amaso ukahita tubibona ngiye ikintu gishobora kumbwira ko umujama amfite hirari yego niba umuntu utangira kuvugana ufite amaguru meza ahita yera ku maguru ngo ye ngo uteye neza ngo ni ukuri ngomba mbona uri mwiza ngo ufite amabere meza ese kuba mfite amabere meza ndabiyobewe nibyo nyine umukunzi wa nyawe se ngunzi wa nyawe ni ikintu gitangaje cyane wa muntu wanakitangira kabisa ariko kumwitangira ni ibintu bibiri bitandukanye hari ukujya kuri etaje nkahanuka nkimanura ku giti cyanjye icyo gihe mba niyahuye ariko nshobora kubona nk'imodoka ishe kumugonga ewana nkamusunika ngiye nkajyamo kubwa icyo gihe mba mwitangiye nibyo ngiye nakita kwitangira umuntu ariko nanone buriya umuhungu washobora kuza kuntereta hamenya nimba koko aje kuntereta ari umuntu nkunze cyangwa ari umuntu uzanywe n'irari Hello people, nizere ko mumeze neza cyane. Tuba twongera kubasuhuza no kubaha ikaze kuri Yawe TV. Tuba tugarutse kugira ngo twongere twiganirire ku wundi munsi wundubuje, hanyuma tubashe kumenya aho ibintu biba byerekeza muri rusange. Nitwa Patrick Maje kugira ngo twiganirire. Ndagushimiye cyane murakoze subscribe kuri Yawe TV. Ni iby'agaciro cyane. Niba utarabikora, urabikora kugira ngo nawe tujye twibanira gatanu kuri gatanu nta kintu na kimwe kigucitse. Banongera kubaha ikaze mwebwe muri mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu bice bitandukanye ku isi. Mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Ndabibashimiye cyane. Nk'uko murimo kubibona kuri kamera zanyu turi kumwe n'umwari tuganiriye si ubwa mbere tuganira no minsi ishize twaraganiriye tujye gutangira tumuye ikaze tujye kongera tuganire turebe nyuma y'ikiganiro twakoze byagenze bite muri rusange tumenyeho amakuru dukomeze twirira isi kabisa ubuzima bari bugufi cyane umwari umeze neza se amazina ni Diane Diane abantu yose ariko Diane nk'ibisanzwe nk'ibisanzwe bidasanzwe se bimeze bite aha na bidasanzwe bihora bisanzwe bihora bisanzwe Bewe usanzwe uhora wisekera uhora ku cyangwe cyawe none se ko ariko kazi nshoboye cyane kurusha ibindi byose utwo turongo turimo hano uravuga utu tuba tuvuze iki ibyo nyine niko wifata ngo nakiri ryo nyine ni Diane nyine uyu ni Diane nyine ni Diane ni umwimerere wawe Tugwaye ikaze kuri Yawe TV nanone kabisa wakoze cyane kugaruka kutuganiriza Hola hola Nawe murakoze Akiri ryo noneho uhagaze hola hola Diane Muhoza cyangwa Mutoni Ni Umutoni Diane Umutoni Ariko se abantu bose bitwa Umutoni kuki uyikoze akoze imbere Nyine si ubwo nkubwire ngo iki Shaburiya ifite ibintu byinshi isobanuye bibi byiza simbizi gusa nyine simbizi biterwa n'umubyeyi nyine ko ntago twita amazina tuvuka dusanga twitwa duhamagarwa twitwa uko nyine ubundi hari n'igihe wasa ubwo ari wariho Mutoni wasa nanone ariko wase wakishyiraho buriya oya hari igihe wakishyiraho wenda bitewe hari n'igihe utakishyiraho ariko njyewe nitwa Umutoni Diane cyane ko mfite murumuna wanjye witwa Uwase urumva ntabwo naryita ariko hari n'abantu uzibo biba bitwa ba Mutoni ukabumva uyayishyizeho umeze neza rero ya fine sha meze neza nubwo aka gripe kamfashe mukunda ariko meze neza biraho biraho ok yitwa Umutoni Diane Umutoni iyo umuntu avuze Umutoni nabwo aba byishe ubu byishe kubera ko nitwa Umutoni Diane ni naryo riri ku indangamuntu nyine ok fresh mu minsi ishize twakoze ikiganiro abantu bajya muri comment bavuga turi umukobwa twamukunze avuga ukuri ahora ni iki wivuga nyamureka rwose wivuga abahungu bamereye nabi sinimba umuntu avuze ikintu uko kiri bivuze ngo niko ngo ameze se namwe muzajye mureka murekere kuvuga ibintu ngo abahungu bimeze bite se nimo baraguhamagara nabo baranakabya cyane utumesaje z'umuntu ni wowe waneza Patrick ndarenga oba mera nimero turwana ubibona ndarenga nahubwo bagukura ibyatsi tubipfure baravuze bati bra muhungu ibyo byose ubwo atakundana n'umusore atamuha reka tumwirebere wenda sanyine waratangiye ngo buririyeho ndese baza bakubwira ngo iki baza bakubwira ngo iki ni yanga ryanjye nyine ntabwo nabikubwira ariko ni benshi byatari sha gusa ni ukuri ko imana mugabanye murimo kumbangamira akantu katari keza habe namba ndi kumbangamira kabisa ntago ari sawa tu nyine bakwandikira bakubwira ngo iki twagukunze twakundana cyane cyane ko cyakiganiro nishimiye none se
Wese wajye ubishimira nawe mugabo ndago mbona abanza ariko nyine nabo bagiye bareka kurengera cyane arakano bavuga katari sawa nyine bakomeretsamo umuntu ya ndetse ko umuntu kugubwa umuntu yavuga ko yakwishimiye ngo nokomeretsa nyine abantu bose urabizi ari giye mu mfite ibiganiro muganira byihare biri prive kuri buri muntu wari we wese ya eh buri muntu unenga ni nka banga yamaze kwandikira ni nka banga yabonye barimo serie kuryo gutyo ngo twana na muntu erega nago navuga ngo barimo serie kubera ko burawo nago ureba umutima w'umuntu ngumenye nimba ari serie cyangwa atari serie ndose wizera umuntu agendeye kuki niba utari umuntu nge sindi ya umutima w'umuntu ya buriya ibintu wagenderaho ni byinshi hari umuntu ukubwira ikintu ukabona arakomeje ari serie cyane birenze ko ubitekereza ukabona nyine umuntu wenda wafata inshingano anytime ariko biba bigora agenda none kwizera umuntu kabisa warahabye ariko ibintu wahure nabyo mu rukundo banza ari hatari ni danje ariko wagize toroma wagize toroma oya nashobora kujya ngo wizere nk'umusore naho abasore baba bakwandikira bati twaragukunze twabonye ugira ukuri twabonye ibiganiro byawe turagukunda kugira ngo wemere uvuge uti uyu musore koko afite ukuri bya biturutse gutyo erega kugira ngo wizere umuntu biterwa n'uburyo umuntu yakuvugishijemo cyangwa uburyo mibanire yanyu uko mubanye muri iyo minsi hari igihe aba ari ukuku wenda kukuremamo icyizere kubera ko aguharaye ariko atari urukundo cyangwa ikindi kintu cyaba ari kiza kuri wowe wenda akeneye kuza mukaryama nakigende ya ariko nanone biterwa n'umuntu ukuntu muganira cyangwa wenda communication hagati yanyu mwembi babiri mugirana nyine ushobora kureba umuntu ugahita umenya ngo uyu muntu ashaka ko twiryamanira cyane rwose yaba afite nk'ibimenyetso uwo muntu ntabwo nabikubwira aho yaraba ngo wahe password oya nyine wowe oya ubundi reka nkubwire kuva ku kiganiro tuganiriye Patrick njye nawe dushobora kuganira tamenya okay no butipe ashika ku ntereti cyangwa ntabwo bishaka ashaka kumbera inshuti bisanzwe mu buzima busanzwe cyangwa ashaka kubuntereta hahita amenya ikintu ushaka kuvuga seri tukivugana n'umuntu tukivugana gutya ijambo rya mbere twahereye ariko waba wishe umuti wanze kubivuga nasha mbabarira mbese wa mugani nk'abo basore baba wa mugani ushobora no kugira ngo wenda nuko bafatiye mu kavuyo babonye navuze ibintu cyangwa turi amukobwa ariko ashobora no kubatanga mu buryo bworoshye ariko tumugereho niyo sansu uhita ubabonamo abaje muri buriya buryo erega buriya kuba umuntu yavuze ikintu wenda ngo nkuba wenda nkavuga ati nk'umuntu wenda urugero turyama dukundanye twaryama si ibintu birenze oya ni ibintu birenze ko ni ibintu by'agaciro si byo ariko ntabwo bivuze ngo umuntu wese ngo uzaza kunirita ngo nzaryamana nawe ngo cyangwa se ngo umuhungu ngo yaje ngo tutaturya erega ko umuntu avuga ikintu wenda sinakagikora so avuga ibintu byose bivuze ngo barabikora se nawe bibona byari joke wenda maybe nabyo byashoboka ushobora kuba narabivuze wenda ndi joke tu ngira ngo wenda ndyoshye ikiganiro wenda ntanabikora ukuri se ni ukuri ni kuri kuri mu mutima wanjye nyine ntabwo wakubwira abantu oya nese umuntu wese uje muri uyu muntu wese ukwandikiye wewe ati nabonye ikiganiro cyawe urumva uhita umubona muri iyo santire nyine uko washaka ko muryamana bitewe n'uko oya bitewe n'uburyo aje anganirizamo bitewe n'uburyo wenda aje amvugishamo mitamenya ngo akeneye wenda ni umuntu waje nk'umufana wenda nk'umuntu wishimiye ibyo ndi kuvuga cyangwa wababajwe n'ibyo ndi kuvuga urabizi ntabwo abantu benshi babyakira kimwe umwe aragukunda undi akakwanga kandi ni ibintu bibana n'ubwo wabyinubira harimo umuntu akwanga ntabwo ari ngombwa ko nawe uzamwanga ngo ni uko akwanga imbunyanga se urangaburira wunditse ibintu bibiri bimpangayikisha muri ino si aho ntuye nuko na mbese aho ndara n'icyatuma njya kijyamo hano mumudiki mu nda yanjye ibindi byose ntushake ntushake gusa ibyo byaba se bimwe abasore batatu baramutse baje kugutereta bose bavuga ibintu bimwe bose waba rebe ukabona ni abanyakuri wahita mugendeye kuki first of all uburyo mwese mwaje ushobora kuza muri batatu ngacuzingamo umwe cyangwa mwisanga n'abakati kandi bose baje bavuga bimwe ariko buriya reka mubwire sinzi ukuntu nabikubwira wenda ariko burya umuntu ugukunda just kumureba gutyo niba mureba mu maso uzi uko ubimenya reka ni ukuri afite amagisperiyanse ariko mu maso gusa utarebera umuntu
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un Shanji ne biba bigoranye Imana yadushije gikomeye Sha ndanivumbi yubaho aragowe nuko iri ku Imana twaragowe umuntu arakubona mu muhanda ahita tangiye kubwira ngo aragukunda kubera irari ryiwe ryamunaniye kwera umubiri wa munani Sagukunze sagufitiye na santime z'urukundo nanda n'ubwo sigera nagukunda mwagabanyije irari koko akantu kirari niko kabi kantu ni kabi niko kabi niko kabi icyo gihituma umesa n'ese umuntu wirari tuhenge ibimenyetso bigaragaza umuntu wirari na bitatu kabisa bitatu ibintu ni byinshi dore bibiri nare undi umutipe mu ari umutipe muhora mu muhanda akakureba gutya Patrick P. Buriya kuvuga ngo ibimenyetso byirari ari n'igihe nanabibura pe. Ibimenyetso byirari dukubite nka bibiri nago wabibura kabisa. Na experience ufite ure. Umuntu ungiye ikintu kishobora kumbwira ko umujama amfite hirari. Yego. Niba umuntu tangira kuvugana. Eh ufite amaguru meza. Eh ayatera ku maguru. Ngo yengo uteye neza. Ngo nukuri ngo mpamba nuri mwiza ngo ngufite amabere meza. Ese kuba mfite amabere meza ndabiyobewe n'amaguru meza n'ese ushaka kukubwira iki gishyashya utazi niki se ubundi wambwira gishyashya none sinyira ubwo urumva ubwo utagoye uzumbira ngo ndagukunda ngo ahubwo ndumva ugoye akantu ntago ndumva ugoye n'ese ubwira ngo ahimba ikintu kidasanzwe akubwira nyine nawe byabona ufite amabere meza uziko umuntu ufite irari namureba amaso ukahita ubibona Umuntu ufite irari, Padri, nuko ikubareka twiganire. Urwego ugezeho ni hatari. Oya, nagari iby'urwego. Umuntu wese uko n'ese umuntu nyumuntu ashaka kubikunda atari n'irari. N'ese umuntu hari akenshi hari ibibazo namwe mugira ngo wankundiye iki. Nyine. Reka nkubwire nyine umuntu ushobora kumaza wankundiye. Eske bundi mbere na mbere wankundiye iki. Ashobora kutakubwata amaguru. Ukimbwira ngo amaguru menya ngo nta rukundo umfitiye. Nese ndwaye amaguru akananuka wenda akaburirwa irengero ugasigara ndundu. Neza gudukirinda gutya. Ubikimvugishije. Ibintu bimaze imigihe. Oya, si ukuvuga ngo bimaze imigihe reka ndi mukuru ndanatekereza, si byo? Mfite mayi nini neza gutekereza, ndatekereza nkamenya umuntu nkunda n'unyanga. Umuntu yakubwiye ngo y'umuntu muje ngo wankundiye icyo agahita akubwira igice kimwe mu byo ufite. Bitumenya ko akubeshya. Rya biri bari urareka mubwire ikintu cy'ambere wamenye ku rukundo. Nimba utanabizi ubimenye Patrick. Umuntu ugukunda ntagira impamvu yo kugukunda, sibyo? Reka uze umbwira ngo nagukundiye ngukunde. Eh. Nakubonye kuri YouTube. Waramaze. Uvuga ko uta. Nibyo nyine ugenderaho ngo ngura mukobwa ngo nari yavuze ko atanga nanjye yama. Ni wabaha. Gerageze. Se gerageze ubundi ni wagerageze ni mugerageze basore banje ah ngaye ndabakomeje ni bagerageze akenshi nyine bazi ko ibintu umuntu avuze abanabikora to oya nyine ni cyakinda abantu bakora ku kibaho muri rusi ariye wenda niba waravuze ko bagenderaho ngo umuntu ngo nimba ngo yavuze ngo ngiyewe ngo nakica umuntu wahita wumva Banago bavuga ngo wowe niba wavuze ngo ngiye nakica umuntu ntago babifata nk'uko wavuze ngo ngiye wowe ita bavuga ati yakica umuntu bagahita banakwemeza icyaha ko wanakikoze kuko n'uwo muntu rwose wamwishe byanarangiye ariko wenda n'igihe niba umuntu avuze ati niba abonye umuntu uvuga wenda niba umuntu akubonye uvuga ati ngiyewe umuntu dukundana twaryamana nabirenze bamutipe ashaka kuvuga ati ariko nanjye wagerageze nkareba ko twazakundana wenda aha nigerega nawe ushobora kuza atari n'iyo ntego ahubwo kuko yabonye wenda ugira ukuri nabyo umuntu akaba gukundira ukuri uzi se uriya rega ntabwo ibintu byose umuntu avuze ariko babikora ikibi ni uko abantu benshi bafata ibintu muri sense zitandukanye sibyo njye nimba mvuze ngo oke wenda ndi umukobwa narize secondaire niga kaminuza sibyo mfite akazi wenda urugero umuntu ahita avuga Diane afite akazi kandi wenda ndi n'umushomeri nta n'akazi ngenda nigirira
sibyo wenda nabivuze nanatwika yego byarekaga twika eh wenda tuvuga urugero nabivuze ntwika ngo mfite akazi ngahe tuvuga te eh uramu kobwa afite akazi uramu kobwa bayo dukundane nzamuri bibice eh suzi n'ukuntu mbayeho suzi n'ukuntu ntwara life yange pe ariko wowe ugahita wimagine muko Diana afite akazi none so urabona uzamenye kuri gute niba muvuga ibintu mutubeshye ntago tuba tubeshye ariko Patrick reka nkubwire nimba ufite ubwenge ugomba gufata munyura bwenge yawe ugatekereza ukanareba wenda ukavuga se ura muntu arambeshya arambwiza ukuri wihubuka ujye kuvuga ibyo ubonye byose rega guhubuka nabyo ni indwara kandi ikomeye pe banze ushishoze ubundi unatekereze ubundi ubanze umenye uriya muntu ni muntu ki abayeho mu buzima bumeze gute ngiye reka nkubwire pe ukuntu neye kugira ngo uzajye kubwira umuntu ko mukunda abayujuje ibyangombwa sha rwose ntago ntago nagendera ngo yujuje ibi nibi nyine niyihe mico baba mubonyeho oya ngiye reka nkubwire Patrick kandi ubushize ubanze nanabivuze ngiye nago iyo nkunda umuntu ngendera ngo ni umuhungu w'imyiza bogari mane abakobwa twebwe twikundira amabogari buri kuture niko singendera umuhungu mwiza bogari ngafite amafaranga mani nshobora kukubona nkumva ndakwikundiye mani uri n'umukarane wenda nta n'ikintu ugira sibyo ukuri kandi ngiye ntabwo bakemera ko ari ukuri nyine ntibabyemera ariko njye ndiyizera kandi ndiyize Patrick njye nagukunze n'ubwo wancika naza nkabikubwira kugira ati mva n'umukobwa bakira kundi umukobwa kamubwira njye nabikubwira nese wanyica kose ko mwebwe bahungu se mubwira abakobwa ko mubakunda ubundi se sinye ibyo byose ubundi kuki wamugana umukobwa ati wanyica se ubundi kubera yereka ngo story ntoya sibyo ndeze nakundana n'umutipe ni gasegonderi mu wa kane maze gufata sexy twiganye guhera hejuru nyine experience paka turangije sizie tipe mukunda na wankunda ariko harabuze numwe werura ngabwira undi kamukunda twarize mpaka turangije noneho akagegenda kanazana nimeta kambwira ati dia nimba nkunda nyambiki meta niko kubera ubwoba nabaga mfite muri ngewe avuga ati reka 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 nabo nabikora ngagize je numva nifitiye ubwoba shkwida nkanamukwepa nkiruka Simbizi niba yarebe ariko ararize. Kubera iki? Amukobwa yumva ari ari umuhungu ugomba kubwira umukobwa ko amukunda. Nyine nibyo nkubwira ngo icyo gihe wenda nari ndi umwana nawe yari umwana ko ngiye nize ndi mutoya pe. Ariko ngiye naramukundaga kandi nawe mbizi ku ijana ku ijana nkunda twese dukundana ariko harabuze n'umwe. Wakerura ngabwira undi ngo ndagukunda. Kubera iki twese twaratinyaga akatinya nanjye ngatinya. Yose abakobwa biterwa no gutinya cyangwa ni kwa kundi kumva oya ushobora no gutinya oya ushobora no gutinya umuntu ukavuga uti mana we ndabimubwira kubwira umuhungu ngo uramukunda ni ikintu kigoranye noneho nyuma ngiye nawe twaje kongera turahura twarangije no kwiga ambonye titi amakuru ni meza amezi twari tumaze gukura none tumaze gusobanukirwa ubuzima bwo mu isi yo hanze urumva twikegeye twigaga interina sha pe tumaze gusobanukirwa ubuzima bwanze ati se bita makuru kindi meza ngiye kubona mbona haje undi mu bebi nawe twiganaga ati dia bitese ni sawo mbona afite umwana gutya kuri porte bebi imbere yarabyaye yarabyaye mbona babaha bahanye bizu ati buturu umugore n'umugabo wa muntu mwakundanaga wese wiseka twese nta n'umwe wabibwiye undi nyine ko ngo wenda uzumbwire ngo ndagukunda cyangwa ngiye mbwira ngo ndagukunda nabahaye nimero zanjye ndababwira ko ntari binza basura mu rugo sine mbizi ko mwabanye ibikintu bye nyuma nagiye kubasura mu rugo eh wagiye mu rugo nyuma eh ndabasura mu rugo nyine arambira umugore yarasohotse arambira ati Diana naragukunze ariko nka urukundo naho naguhera ngo namubwira gure ngo mbikubwira ambwira ati nanjye byari byo ati se kuki utabimbwiye ndamubwira nyine numvaga mfite ubwoba ndamubwira se wowe kuki utabimbwiye nawe nari mfite ubwoba arambwira inama yamaye arambwira ati nimba ukunze umuntu rero ubu ngubu ntabwo turi abana twarakuze dore nabaye umuntu w'umugabo ubu ngubu ufite inshingano ntunze umuryango bimubwira rwose niwe ukunda umuhungu kose ntukaraze mu gihe uhita ubimubwira ntacyo azagukora mbese ko twebwe abahungu tubibwira abakobwa biba bitwaye ese wenda iyo story ari wowe ibayeho ukaba wenda umva nyine mubwire sanse ngiye kwishyiramo ngewe noneho wowe
ubanye n'umugabo uwo mugabo wawe hari umukobwa bigeze gukundana bakaza guhura bagasubiramo ukuntu bakundanaga ariko byagutwara ngo ngo iki byagenda ntabwo ndi kubyumva oye warashatse washatse umugabo yego umugabo muranabana nyuma akazahura n'umukobwa bakundanaga wenda nko muri soperere gutyo bagasubiramo urukundo rwabo ukuntu bari inshuti bakundana n'ibyo bakoze byose byagutwara iki bishobora gutuma usenya oya ibyo ngibyo nta kibazo ikibi nuko wenda bakora ikintu kimeze nk'ubwiyunge bakavuga ati okay dusubukure wenda barahuye barahoberanye koko nk'abantu oya ibyo nta kintu biba bikivuze pe ko ishuro nyinshi mu mwana bikoze wenda muri abana ikibi nuko wenda bavuga ati okay dusubukure no twikundanire uri kubyumva twikundanire ntaribi mbese tugaragaza urukundo rwacu iki kintu ntago nacyumva kuko cyanambabaza icyo gihe uri kugijirira ya mu buzima burimo kunsenyera famiye ngiye mba narubatse kandi aho ngaho nambabaza wapi patrige rwose ku bintu byanjye nambabaza reka ibikize ku mugabo wanjye ibaza ariko ako kantu wanakazira ako kantu wanakazira ngiye ntabwo ndasheya rwose umugabo agushatse utazi ko afite undi mugore ku ruhande akazabikubwira mwarabanye akubwira ati mfite undi mugore ku ruhande ariko nta byinshi ni uko twabyaranye wenda dufitanye abana bangahe mufasha bisanzwe ariko byagutwara oke bitewe n'urukundo naba mukunda ntacyo byantwara ariko niyo naba ntanamukunda ko icyo gihe aba ari umugabo wanjye si byo ari umugabo twahanye isezerano pe kandi mukunda byanye byo biri serivisi narindi isezerano ariko tutarahanye isezerano kuko ntabwo nkunda sheya nyine ariko niyo twaba turifitanye ngiye ntabwo usiga kandi Kigali wishe no sha wapi Kigali wishe yahoye njye ntabwo nabikora kubera ko njye ndikunda nta nubwo nakubwira ngo ndagukunda njye ntabanje kwikunda ngo numve ko nihagije mu kwikunda ok twigaruke kuri story yacu muri comment batura umukobwa twaramukunze avuga ukuri nta muntu wacyo kuri social media ngo mukundane bikomeye ubona abaye seri agendeye ku byo wavuze nawe wabyitira agendeye se ku byo oya byanaba njye ngibyo byanaba nesikubisetse cyane nukubera ko mvuze ngo ngendeye ku byo wavuze oya nuko bisekeje nyine ubu ngubu nta muntu wakubitindura ngo zigufate agendeye kuri ya story wakoze tega nta kintu kidashoboka mu buzima usibye ko nyine ndifashe yego reka niyifate ntugatume nzi muri ibintu byose azi ko ari akantu kaba kameze ngo twibwire umuntu ndagukunda ngo dukundane ngo nzagusubiza oya ngewe ntabwo nakubwira ngo nzagusubiza mbaye nkwanga mpita nk'ubwoko ukuri rwose onji nk'itanu n'icyamamare umunsi wa mbere uhuye n'umuntu oke umunsi wa mbere uhava umwemereye cyangwa ubiyetse yego nahabyo kuvuga ngo turi ndi reka nkubwire patri ngiye rero reka nkubwire ukuntu neye sibyo muri karakteri zanjye z'urukundo nshaka kukubona mu muhanda rwose nkumva ndagukunze pe wenda uyu munsi nkakureka ugatambuka ejo nakubona ubwa gatatu nshaka kumita nanjye nkavuga ati nyamara ibintu biri seriye tu buriya mujama buriya nyine ndamukunda ahandi nshobora no kuza kuguhiga nkakubwira ndagukunda ukabimwibwira mwana muri seriye kabisa hari abantu nyine bavuga ngo nkose nguhura n'umuntu ngo umunsi umwe mugahita mwemeranya urukundo nshaka reka nkubwire rero abo bantu ni uko batazi imbaraga z'urukundo cyangwa batazi urukundo icyo ari cyo ushobora no kubona umva nkubwire ntabwo nziza pe nubwo mbifitemo egisipiriyanse ndende si byo ariko ushobora kubona umuntu n'ukuri ukamukunda biri seriye ahandi ushobora kuvuga ati gusa narasaze cyangwa ndundura urucucu pe ubwawe ugatangira kwijajinga ku giti cyane n'umuntu ugutunze urutoki utayavuga ati nasaze nataye umutwe ndakunda ubundi uriya muntu nabuze abandi nkunda ugatangira kwijajinga nta n'umuntu ukuvuze nta n'umuntu ugutokinze ngo akavuge n'ijambo ngotse ariko ubwawe wowe ubwawe ukicira ubanza ukumva ko nawe ibintu guhora bitanabaho ariko nyine iyo wakunze uba wakunze pe ok fresh kabisa yitwa Diane niwe turimo twiganira kuri yawe tv
bambibutsa ko tuba dufite website yacu ya yabotv.com ingiyi igufasha kumenya amakuru kamenya isi bayerekeza cyane cyambere na makuru ngikubutse kandi ko tuba turi kumwe na Body Max Fitness abangaba batumo ba physical fit umubiri wawe ugatera neza ugacukubiye na za rubaje imande dufite gym nziza cyane irimo ibikoresho byose bigufasha gukora umubiri wawe dufite abatoza beza cyane babahanga kandi twa dufite service zitandukanye zirimo gym nziza cyane ibikoresho rero sauna and massage twa dufite kandi swimming pool nziza cyane rero mu giporoso usa n'uwerekeza ikanombe dusanga muri Hilltop duhamagare muri 07788358481 hanyuma tuguhe izo service twa tukubwiye haruguru yitwa Diane iba turi kumwe live kuri yawe TV Diane Umuhoza umutoni we umuhoza ibiki rama mazina yiki ko papa bagije oyi mutoni ase umuhoza yari kinyo yitwaye aya umuhoza sibiki ko papa yagise umutoni urashyiramo yoho irazamo gutu abahoza ibiki simbeze nange ibyo ni wowe ubivuze ni wowe agakwiye kunsobanurira okay none se ukuri nokuye abantu bavuga ibintu umuntu azabwirwa n'iki byo kuri n'ibitare byo kuri kuri experience yawe turimo tugana no kumusoza kugira ngo tunakureke wigire mu zindi ngamba zawe ukuri umuntu azakubwirwa n'iki ikintu cya mbere cy'abantu bamenya njyewe nkanjye ku giti cyanjye ko nizi wenda bitewe n'imico yanjye cyangwa character zanjye sinjya nkunda kubeshya cyane ariko bitavuze ko ntabeshya njye ntabwo ndinungane pe ako ngiye yo nkubwije ukuri cha Patrick ngakubwira iki kintu n'ukuri kiba ari ukuri sibyo kandi aga ari ngombwa cyangwa nta nubwo ari byiza kwirirwa ubeshya wicara imbere y'abantu ukajya kubabeshya beshya babwiza ukuri bagukunda cyangwa bakwange kuko n'ubundi ntago usaba kubera ko abantu bagukunze cyangwa bakwanze uzabaho kubw'Imana yagushyize ku isi kandi umuntu wese agira destiny ye sibyo rero kumbwira ngo uzizera ukuri umuntu yakubwiye gute umuntu yakubwiye ukuri nta no kubwira ikinyoma ukizera ikinyoma kandi ugasiga ukuri mbese mu byo umuntu aba yavuze biri mu biganiro bitandukanye umuntu aba yakoze umuntu kwinjirira kuri iyo story yawe akaba yahera gukunda ubwirwa n'iki niba gukunda iyo story cyakunzwe wa nyawe kubera ko first of all cya mbere nago ngiye mba nerekwa ngo ndebe mu mutima w'uwo muntu uko ameze sibyo cyangwa uko ateye cyangwa ngo ese arambigire kuri cyangwa arambiye ariko njyewe ubwanjye ushobora kuzwambira ati Diane ndakunda njye se umbeshye nkakubeshya bitwaye iki ndagukunda nanjye ndagukunda mbese uri bwere ko se ko ngukunda cyangwa nawe bivuze ko ujya ubabeshya oya nimba uzi ko umbeshya nanjye ubwo ndakubeshya mbese ubwirwa n'icyo nyine ko akubeshya nyine nibyo cyangwa nawe uhita umubeshya ibyo kimwe kimwe ibintu mbwira ni ibiki ndagukunda umusore niba uzi ko umbeshya ubwo nanjye ndakubeshya ibindi birangira none se ubwo niba uzi ko akubwiza ukuri nanjye nubwo nawe udushyize mu rujijo ariko urumva watatujijishije niba uzi ko akubeshya nawe uramubeshya ahubwo urerekwa wowe oya ntabwo rerekwa rwose ahubwo ndatekereza nicyo kigenewe nkora nyine niba uzi ko ambeshya rwose wowe duteretana nawe uramubeshya amenye ko nawe umubeshya kanicecuke byumvikanye tuba tubifata niba azi ko kubeshya nawe ubwo uramubeshya kanicecekere gusa njyewe ngira urukundo rwa nyaru kandi ruri seri iyo nkunze umuntu rwose umva nkubwire shaka niyo twaba turi hehe siko nanaguporopoza ujya wumva ase wa mugani ibyo bintu wumva wabikora njyewe wese si amabara kubona umukobwa waporopoje umuhungu amabara se yiki wabikora ubuse ko umugore atunga umugabo nkanswe kugupfa kuproposa umuntu ibyo se bibaho iyi bibaho ku buryo waterera nk'umusore ive waterera umusore ive bambwire nyine niyo mpamvu wowe naguramo igisobanuro cy'urukundo rwanjye ndakimenya rwose iyo ukunda umuntu rwose wakora buri kimwe kubwe si byo gusa ntabwo waproposa umusore njyewe shanga ukunda nabikora ese ibyo bintu ugasoba ubwa mwana ubwa ubwo ushatse kuba opposite yimbwa bari iki ibyo ni wowe ubivuze ese mu buta tandukiriye umuco opposite yimbwa bari mu muco urabona umwari uproposa umuhungu ariko se mana njye narabibonye none se muhoza si wa proposhe kaganga ngo bakundane ubuse ejo bundi ntago si bagiye mu murenge nawe niyo story ugendeyeho siyo ngendeyeho ngendeyeho abantu bagendeyeho bakagupropose nawe ugendeyeho nawe ugendeye kuri iyo story oya gihewe ntago ari ibyo ngendeyeho pe gusa wabikora
anytime narabikora ku muntu mbona ko arwanya we mu buzima bwanjye kuko nago nago naba nte wisoni nawe ngo wanapfira umuntu mu rukundo iwe cyane we Let's see, so because I wonder what I would judge now. Shall I mupira pe? But I want to be Yahoo, whatever I'm feeling. I was shasinaki Yahoo, the Chakos. You see, never tap to Monoguaki or Kubi. Kuya, who I say, Kuya, who are no Kumu fear, and even if you return to Kay. Shall I quote to Muhana and Mother Kijaku Kugonga when I have Sunika and I tanja? Ah, he Ogasunika Kurano Monoga, I tell you, Yahoo. Which is ibyago kubana gukunda twarakugenda harahepo hano ndi kumva imodoka rwose ngahita mbiguko iyo ni toroma oya naga ari toroma bibaye by accident sibyo nakwitangira nyine mu gihe cyanyaje ariko nabo nakifatanwa giye ngo kuretaje ngo kwihana none se ubwo ngubwo kuba uri kumwe n'umukunzi wawe wawe ni imodoka igiye kumugonga kamusunika wo kajyamo yego no kuba umukunzi wawe yakwanga ukajya kwiyahura bitandukaniye ni ibintu bibiri biri opposite sibyo umuntu murakundana ntacyo mwapfuye urabizi neza kwagukunda sibyo why not say ntabona kimodoka wenda warangaye nturi bubibone imodoka iri mwirazi gusatira kandi turakundana ndabizi ko dukundana pe biri seri urukundo rwanyara sibyo why not ntagusunika nkajyamo ku bwawe se kuko mba nzi ko icyo gihe wenda nimba bangonze simpfe urahagaciro ko na ngaho muteganya kudapa Oya niyo nanapfa nago napfa wenda afite ubwoba cyangwa kuvuga ngo abantu baravuga ngo niyaho sibyo ko bavuga tuke yamwitangiye icyo giye byita kwitangira umuntu nago byita kwiyahura kwiyahura n'andi umuntu agukatira akagushitinga ugahita ufata icyemezo ngiye kwa makuza ngo ngiye nyabugogo ngo ngiye nagufata nago ibyo ngibyo byamva mu rwose n'ese abantu babikora bafatuta ninjije nini bigorya ahubwo byarasaza ubona nta mpamvu nimwe ngo buriya uramutse ugize ibyago ugahubuka ntupfe shane izina ry'Imana ubukozi icyaha gikomeye arakanure wakomeje kugenda ushyiramo ngo mbizi ko dukundana urukundo rwanyarwo rutari rwanyarwo ibimenyetso byarwo mwa bitatu erega reka nkubwire buri umuntu agukunda pe agukunda ubizi ko agukunda cyangwa abikoreka akagukunda patri ijenifuko cyango ijana ku ijana cyangwa 90 ku ijana ubu bibona ko umuntu abikwereka ko abikwereka ko rwose kwagukunda pe beriseri aba bikwereka ubibona ariko ari ukuntu umuntu utagukunda mana we kandi akubeshya ngo aragukunda urabibona ni hahandi umunsi urarangira atanakubajije ngo mwiriho wese kuki utabimubaza niteye kuko ari wo bikubaza ushobora no kubimubaza ntagusubiza agatanya sheri mfite akazi kenshi ba wihanganye gato buretse gato buretse gato umuntu ugashira ibiri gashira itatu gashira ubwo se ubwo ari urukundo cyangwa bari ugucengana cyangwa bari kubeshya ndaje nkuvugisha erega umuntu kwitayeho bakwitayeho nawe urabona bibona n'amaso yawe n'umutima wawe ukabibona byo mani urabibona umuntu ugukunda ubumubona n'umuntu kubeshya ubumubona kuko ntabwo burinjije sibyo kabisa okay first sana itwa Diane turagushimiye cyane wakoze cyane kuba natwe kuri yawe TV sinzi niba hari ikindi kiri ku mutima wabwira abantu hanyuma tugasoza Diane nabwira abantu se ni iki kuko mbakunda sibabizi umukunzi yari yaboneka eh ngako mfite umukunzi mbabarira wako si uhora ari umunsi n'umujyi wa singo se njyewe si oya mfite umukunzi ariko nta nubwo njya nkunda kujarajara duheruka ntango hari uwo washatse undi iyo sitoriyo yaje kugenda gute mbabara ndakwiyatse oya rata mfite umukunzi sherimite abasore tayari bakuriye inzira ku murimo yigo ni ukuri mbabariye mwa basore mwe nifitiye sheri ni ukuri gira umukunzi ijambo mubwire ndababwira akazina kabo kugira ngo bave no mu rujijo mvuga izina abakobwa bameze ngo ahubwo ni benshi ntiwarivuga oya ego ko nagomba ntewe isoni no kuvuga izina ry'umukunzi wanjye ese warifuza alexandre alexandre ayi bebi mucyane wakoze cyane kuba natwe twizere ko n'ubutaha uzongera ukatuganiriza yitwa umutoni Diane niyo twari mutuganiriye kuri yawe TV yitwa Patrick ndabashimiye mwakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe mukomeze kunogerwa n'ibiganiro dukora mukoreshe ya muko like muduhe comment kugira ngo tumenye ibyo gukosora subscribe niba utarabikora bikora kugira ngo nawe tujye twibonera gatanu kuri gatanu reka dusubire mu biganiro byacu bitaha